Nabonye hano mu Rwanda hari ukuntu abafana batazi kwihangana, ntabwo bazi kwihangana résultat. Baba bumva niba APR yaguze abakinnyi, kumwe tuba tuvuga abakinnyi, amaprofile yabo ukuntu ari beza, akumva ko amakipe agiye kuzajya yakubita bitanu, bitandatu. Iyo rero bibaye bitabaye résultat yifuzaga, kenshi usanga abafana bahita bareyajisa mu buryo butandukanye. Kandi buriya hari ikintu kimwe abantu bagomba kumenya: ushobora kugira abakinnyi beza, ntugire ikipe nziza. Ushobora kuba ufite abakinnyi beza, ariko ntibitwara igihe kugira ngo wubake automatisme hagati yabo, abakinnyi ubwiza bw'umwe bukonekite n'ubwiza bw'undi, ari nabyo bigira ekipe. Ikipe Bifata igihe, rimwe na rimwe n'umutoza akabigiramo uruhare. Iyo atoza amatactique, abakinnyi bagashobora kuyumva kandi bakanafitinga muri iyi système arimo ategura, nibwo bikora ekipe. Rero kugira ngo ekipe ibeho, umwaka ku wundi hahindukamo abakinnyi barenga batanu cyangwa bane muri 11 babanzamo, hari igihe automatisme zitinda. Ariko imikino myinshi ya gishuti nanone ntikimaze. Harabura iminsi 7 kugira ngo bakine na Power Dynamos. Ntekereza yuko iyi mikino ya gishuti muri ino minsi 7 bakomeza kugenda bakina, na mbere y'iyo minsi 7 bagize amahirwe babonamo n'indi mikino. Kuri Bugesera nayo ni test nziza yo gupima ba Kasere twavugaga hejuru, turebe niba koko atari ibyo kuri match zoroheje gusa, turebe niba aricyo bakora no kuri match nini nk'izi ngizi. APR ariko nayo, kuri icyo kintu uvuze Samir, ikeneye gutangira gukonveka itsinda ibitego bihagije, ko abataka yarabaguze bihagije. Erega APR Kuko uyu munsi turi muri no pre-season match yatsinze ibitego byinshi n'Intare 4. Uyu munsi turi Kandi abafana ntibabyemera. Turi ku itariki 9. Yes, itariki 9. Ejo izaba ari itariki 10. Bivuze ngo APR izakina na Power Dynamos mu nkera y'abahizi habura 17. Habura ukwezi kumwe kugira ngo ikine ijonjora rya mbere rya CAF Champions League, kuko imikino iri hagati ya 19 na 21 z'ukwezi kwa cyenda. Bivuze ngo APR ifite igihe kiri munsi y'iminsi 40 yo kuba yamaze kugabanya ama excuse. Yamaze kwitegura ku rwego igihe rwo iba iri gukina. tayari kugenda igiye Nta guhatana. tuntu tukibazwabazwa muri groupe. Nta muntu uvuga ngo Ntawe urabona ukibaza ati bimeze bite, ngo iki N'umutoza atagishidikanya kuri 11 abanza. Rega n'umutoza umutoza aracyashidikanya. atakitwibutsa ko afite amalisansi, yatsinze n'amaderby, ahubwo abikora tubibona, tukamutinya. Ari ibintu biri yapurika mu kibuga. Ko nk'ubu ngubu aracyagerageza abataka batatu muri match zigiye zitandukanye, ariko afitemo abawinga muri iriya ekipe. Aracyarimo aragerageza ibintu byinshi. Kandi match ya Bugesera menya ari nka match yo kwiyunga n'abafana, kuko ugiye kureba match ebyiri ziheruka ntabwo izitsinze, ikinye nabwo rero match ebyiri. Buriya so far urebye pre-season APR FC ikoze, wahita wanzura yuko azatakisha Mamadou Sy, William Togwi na Djibril Ouattara. Abawinga bose bari hanze. Hanyuma abawinga baguze umwaka ushize bakaba bose bagiye hanze. Urumva nawe nyine niyo mpamvu akigerageza ibintu byinshi cyane. Ya, ni umutoza, ni Ariko nawe nyine match ushinzwe nicyo byose. zimara nk'izi ngizi. Ushinzwe byose, ariko nka match ya Bugesera niyo gutsinda kugira ngo bahamagare abantu kuza mu nkera bahise bongeye bagakora résultat ari ugutsinda rwose. Ariko abafana b'i Kigali tuziranyeho, tubaziranyeho. Umutoza nyine Udatsinze Bugesera, Nabil avuga yuko ubwira nyine abantu ko uzatsinda Power Dynamos, abafana bakagira courage zo kuza. Ariko ashobora kubwira ko agishaka aganira n'itangazamakuru rya APR, yavuze yuko nyine imikino y'igishuti idakwiriye gutuma abafana bava muri mood, gutuma nyine abantu barangara. Avuga yuko ari Abamwegere imikino ya bazamubwire gishuti ko hano mu Rwanda pre-season irakwirukanisha. Pre-season uza Kasa Mbungandire muri Gasogi byagenze bite? Ni muri Gasogi bamwirukaniye yatsinzwe na Kiyovu. Muri pre-season. Ntabwo ari match ya pre-season. Bari muri Gasogi. Urumva ari Gasogi wamuga. Yeah, muri match ya pre-season. Ase buriya ni match bimwirukanije cyangwa hari ibindi biri inyuma? Ni Ahubwo imbarutso. Ni imbarutso. Ni imbarutso nyine. Erega izo match wazitsinze, boss abura uburyo akwiruka. Erega akazi Niyo yaba akazi ari imbarutso k'umutoza runaka. Akazi k'umutoza ntabwo ari umuyobozi ukajajinga. Ariko ibintu uvuga nibyo. Nabil ndetse nabo bari kumwe bakwiriye gutsinda match ya Bugesera mu rwego rwa mobilization yo ku nkera y'abahizi. Ibyo Cyane njyewe rwose. ndemeranya namwe. Kandi rero ngewe icyo nifuza, nifuza APR ku nkera y'abahizi y'abafana benshi. Ari ukuntu APR, ngewe ikintu kimwe nemera, igira abafana pe. Kuko hari ukuntu kumwe Abafana ba APR. Ujye ubanza, iyo ugiye kureba ubwinshi bw'abafana ba APR, uzarebe muri entourage yawe niba mwigana n'abantu. Abajene Uzi ko benshi. wasanga nk'ahantu twize nka za segonderi, usanga abariyo n'aba APR bajya kungana, nko muri classe abantu 60, Njyewe nta nubwo ugasanga najya harimo nka muri 30, kuko iyo ubaje abantu batatu. Ntiwasanga ari aba Rayon gusa, bashobora kuba bari kugenda, ushobora gusanga harimo umuntu wivanzemo. Reba za match zo mu masegonderi z'abafana ba Rayon n'aba APR, urebe. Noneho hari ahandi hantu njya mfatira igipimo. Kuki kuri match za derby zose ubona abafana ba APR aribo benshi? Biterwa n'iki? Kuri Cyane match za cyane ku derby, Mahoro. itsinze Cyane igitego muri stade yose cyane yahaguruka. Cyane ku Mahoro mba mbona abafana ba APR aribo benshi. Wabonye abafana ba APR ku Mahoro bakina, reba yitwara igikombe Na cy'Amahoro. cyagiye na stade itaravugururwa, ibuka ya match yaraga yaboneyemo umutuku, ya match wabonaga abafana ba APR, sinzi impamvu, niba ko umweru ugaragara cyane, mba mbona abafana ba APR aribo benshi kuri match Abafana za ba APR derby. barahari. Iyo débat rero, hari umuntu ugiye unyandikira ari hanze avuga ati: "Ariko ko APR isigaye inganya abafana na Rayon?" Jye icyo kintu kuri Ese match za derby, niba sinzi No ukuntu muri ino minsi bigenda. imanutse mu ntara, ntureba ama coaster amanuka kuri ino shuro, bazaba bari i Kigali. APR bariyongera, abafana bariyongera. No, Oya, barasanzwe barahari, ahubwo abafana ba APR Amakuru bimeze. hari igihe cyageze, wenda nubwo ntabavugira, hari abantu batari barashimishijwe n'umwanzuro ngo w'Abanyarwanda gusa. Babonaga nyine kubera APR level yari yaragezeho ya 2011, itwara za CECAFA, ikubita abantu bose ba Vita Nyirenda baciye ukwepo, bakajya bavuga ati: "Hari akantu kabura, Abana. hari akantu kaburamo, APR nyamukandagira ntigikandagira ikandagira ihamye bya nyabyo." Kuko ari nk'igihe yari ifite ba Manzi Thierry na ba Mutsinzi na bande bose na ba Sefu. Jaberi na ba Sefu, APR ifite ba Rugwiro na bande, umuntu akajya kuvuga ati: "Se kukinisha Abanyarwanda beza, uba beza bari iwawe cyangwa beza bari aha?" Abantu bakajya bagikora iryo gereranya. Ariko kuri APR, abafana bayo, sinshaka kubona stade rwose turi kubona intebe za gusa. Igipimo Power cyiza Dynamos, muyereke ko muri ikipe ifite abafana. Ubanza reka mwishyushye, mwereke ukuntu zino kipe muzatombora zikomeye. Ikintu cya mbere muzazikangisha ni umurindi w'abafana, umurindi w'abafana. Ariko APR wari wayibona, APR iteye nka pase eshanu, bagahagurukira rimwe bakazunguza twa tudarapo twabo, umurindi wabo baba ukuntu bajya bavuga epi epi epi, ari ako bateye karabaye. Bawucanze azamu no Iribura kuyifunga hano. biranga. Oya. Ntabwo mubyibuka, ariko ikintu Ndabyibuka. cyitwa umurindi w'abafana wa APR, iyo bahagurukiye rimwe, sinzi ukuntu bumvikana bagafana, ikipe iyo ariyo yose hari igihe ubona no gufunga baro biri Ikipe yose irabinjira. Ariko ibi bintu muri kwishyiramo, mutangira kurakarira abatoza muri pre-season gusa. Ejo bundi Umutoza. mutombora Al Hilal, ko nabonye muri Munzimbwe na Al Hilal na Al Ahly, mukanga kujya kuri stade, muzongera muvuge ngo amatsinda yarabuze. Karese, ntitwababwiye ko umutoza uje muri ekipe abanza kureba buri mukinnyi Akanyenyeri wese, akareba y'abahizi urwego rwe? Bakomeze bayitegure, turaje Babwira mu kanya. akanyenyeri bakomeze Ndaje bagure. mu kanya mbabwira akanyenyeri Ariko rero uburyo APR nayo tubanze tuyisabe ijye itubwira hamaze kugura amatike y'abantu bangahe, kugira ngo n'umuntu agire na motivation avuga ati: "Eh, Ese umuntu ushobora kugura hamaze ku umuntu stade ushobora hamaze kuvuga ati- kugeramo 40%, 50%, Hari umuntu bimeze ushobora bite? kubona hamaze kugura bati ati: "Eh, APR yanjye isebe," agahita agura. Cyangwa undi akavuga ati: "Eh, Yabona ndabona amatike amatike zigiye yenda gushira, gushira." agahita avuga ati: "Reka ngure." Mutubwire Bajye batubwira. ko hasigaye iminsi hariya si 7 nabonye berekana. 7. Hamaze kugura bangahe? Iminsi 7. Yes, bakande *662*700*1212 kugira ngo bagure tike y'inyirabahizi. Mbibutsa ibiciro ko lower hasi ari bitatu, mu gihe lower upper naho ni bitatu, hose ni kimwe. Paul. Hose ni kimwe, amafaranga 3000, haba hasi haba hejuru. Hanyuma VIP ni 20,000, VVIP ni 50,000, executive seat ni 100,000, mu gihe skybox ari 2,000,000. Abafana ba APR FC usanga skybox barayishoje, barayiguze, ariko ugasanga hano Icyo kintu nacyo ndakibashinja. Ntabwo murahuza. Kuki mwuzura skybox? Hasi biba bimeze bite? Skybox za VVIP muba mwahuzuye aha, na za executive seats. Bakomeze bitegure rwose inyeri Nawe y'abahizi. ugira amafaranga, ugira gutya wikoremo ugurire aha nk'abantu bitatu bimeze bite? b'Inyagatare, bavuga ati: "Muze murebe APR." Nka 20 batumeho. Nzabagurira nka 20. Uzabagurira kuri match y'amatsinda. Kuri match y'amatsinda hakuze ko ari byo. Ubwire nk'abantu ba za Rwempasha, bavuga ati: "Muze." Nk'amatike 10. Oya, 10 ni make. Abafana benyewe. 30, 30 utatinyuka kujyana mu kabari, uzabagure nk'abantu wenda buzuye coaster. Uvuyanga agomba Coaster kwigaragaza. 25. Coaster imwe. Yego. Nanjye azambwire nongereho. Si wumva? Nanjye nzagura amazi ya shoferi uzabaza. Mobilization rutangiye gukora Ruvuyanga. itaranajya no kuri iyo match. Bikore, numara kubikora Ruvuyanga uhite turemeye. nawe ugira ubwira n'undi muntu wawe Clapton Kibongo si uya ruguru. Abantu b'Inyagatare mushinjwa ko mutajya muza mu bintu bya siporo hano i Kigali ngo mubijyemo. Kandi habaye abafana benshi ba APR. Batse mbitekerezaho neza, ngiye coaster nzayizamura. Cyane. Nanjye Nukenera nzagura amazi ya ubufasha shoferi. uzavuge tuganire, Mwese tubinoze. Cyane. Nzabitekerezaho neza rwose, kontabure wanjye arareba muri budget uburyo bimeze bihagaze. Ufite na kontabure. Na kontabure. Ruvuyanga.